Bimeze bite man? Ntabyo man, ibitipe byarabuze. Nese Amafaranga wowe? yarabuze wowe. Ese wowe urabibona nka cya gitipe cyajyaga kiza kukureba ko kitakiza? Ariko njyewe reka nkubwire rero, hari umutipe ndashaka kumufatisha. Nimara kumufatisha, ewana, tuzava mu bukene, tuzava mu bukene, ewana. Ushatse kumbwira ko muri mu bukene? Umva, subiza. Yarapfuye we, ntabyo. Mbese gahunda narenje njye mfite, ushatse kumbwira ko ipfuye? Gute se? Hagira inkuru. Njyewe narenje kubaka ibihumbi byibuze kwa ko nifite itaka ryatari mu kagari, nifatire ku myotsi n'iki, banze nigire amataki. None ngo ntabwo ngo amafaranga yabuze. Ibitipe byarabuze. Oya se, ese bibaho, birashoboka? Cyokoze ni ngewe mwakwizera byibuze, hari Hari umutipe. Ushatse kumbwira ko hari ikigahunda? Umva nkubwire, hari umutipe, akira ahubwo. Aha, banza nkarange n'akantu aho ngaho uba n'ubibimbwira, banze neza. Agaswingi. Icyuma urakinywa uyu munsi. Hari umutipe, umva, tuza. Uretse Banza banze mbe tuze. ngorora umuhogo we, uretse. Ah ah, tuzi, hari umutipe kamubwire, ushobora kubyumva. Umva mwese nawe, hari umutipe muri iyi minsi tugiye kuva mu bukene. Hari umutipe kandi ndakeka yuko afite amafaranga, yarankunze, afite amafaranga nabo bamusigiye, afite ibipanga, afite Ushatse kumbwira amasambu, afite imodoka, Ushatse ewana. kumbwira ko amafaranga tugiye kugira ute, tugiye kuyaryaho? Agiye kuba Tugiye yacu. Noneho rero sasa, sister mutoya, wowe ugarukeho, chéri wanjye, wowe bimeze bite? Ahubwo garafure, cya gitipe washaka kumpa amapasi nkakirengagiza, nta kuntu nyine yantera namba yacyo. Reka ngiye kugura ku kiro. Oya, oya. Zifite, ndaje mu kanya ndamuhamagara kuko yigeze no kukumbazaho. Njye ndaguhuza nawe, ubundi bigende bicemo fresh. Abonye umugabo. Ako kantu. Tumwiyongoze, reka tumwiyongoze. Ah, mumeze mute? Bite? Muraho neza? Amakuru? Niyo makuru meza. Akazi. Oya, nta kibazo, iwanyu ibishyimbo bireze. Ibiki? Ibishyimbo. Ahubwo ibimesana n'ibyo bishyimbo by'iwanyu. Oya, murabeho. Oya we, nikosa we kunkunda. Reka nzababwira, murabeho. Karabaye, kagira inkuru, kagira inkuru. Umuhungu uramubonye duhamagaye akanga kutwikorera, yanyobeye ahubwo icyo arwaye. Ahubwo se wari uzi yuko ari ikiremba? Ni ikiremba. Wahuze ibintu bibayeho. Ibaba we! Mwe nibyawe we! Mana nyagasani we! Fasha, reka nkubwire rero. Ngiye kuguha amafaranga ujye kunteretera we! Angahe? Angahe? Nyagasani we! Ibyo ntabwo njya. Umva! Wateze amatwi ku bintu ndi kukubwira. Umva, njye kuguha amafaranga 500. Uhita ugenda mu mwana umubwire ibyana ko mbikunda, mbuze ukuntu mbibwira. Uzi agahinda ngize? Senyisa. Ibaba we! Senyisa. Ih. Aka ntayo nshaka. Ariko wowe wakoze 1000 basi. 1000? 1000. Ah, ntabwo nakorera. 500, 500. Ah, kereka ugize 20. Angahe? 2. 2. 2, 3, somana we, nyagasani we, ndasaze cyane we. Ntayo nakorera. Garuka 20, shyiraho 20 Ahubwo ndaguha. bagutumye umuti. Nyabana we, urukundo we, uranyishe we, urukundo we. Mbabarira we. Ubu urashaka ko bigenda bite? Njyewe mba urugendo, babwire ko nabakunze hasi byonyine we. Okay, no. Unabamoberere we, unabamoberere we. Ndereka buterure. Urukundo we, mbaye we. Mbese gato, mbese gato. Ababyeyi bafite akazi. None se sibyo? Buretse. 20,000 wowe ndayaguha. Urayampa? Mbabarira we, urukundo uranyishe we, urukundo we.